Yararyamye neza, kuko ubwo bamaze kumuniga hari baraterura bigeza ku buriri, kuko bari atari. Nta muntu warenze hariya mu muryango. Ni ukuvuga ngo muzehe bamwiciye kubera ko babonye yafashe ayo mafaranga. Ejo bamenye yamuhaye. Umuntu wamwishe bamugarure, bamwicira hano muri karitsiye, kugira ngo abantu banonye agafunzo bazacike kwicana, barananigana. Wagenda nijoro ufite telefoni inangaha, umuntu ukurusha imbaraga arakwica inangaha. Genda kubwiza ukuri, iyi ni imihoro umvise ngeze ahangaha. Izi ni imbugita. Iyi ni imihoro. Iyi ni imihoro umvise. Ndi gukingura mu rugo iwanjye, ntabuzwa n'iki kuguha amakuru neza se? Yego. Yes, reka nsuze kandi nkwifurize gukomeza kugira neza, wowe tubana umunsi ku wundi mu biganiro bigiye bitandukanye ahangaha kwivuza 250. Nizere ko umeze neza cyane aho uherereye mu bice bigize igihugu cyacu, wowe uri mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, ndetse nawe uri iburengerazuba, tutibagiwe nawe uri hagati mu mujyi wa Kigali, ndetse nawe uri muri East Africa, Afurika hose muri rusange, nawe uri mu ntara yacu ya gatandatu y'abadiaspora. Komeza kugubwa neza cyane, wowe wamaze gukanda subscribe ahangaha kwihuza 250 TV. Ni nacyo gihe ngo wowe utarabikora ubikore, tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi mu biganiro tugenda tubagezaho. Nk'ibisanzwe, imbere ya kamera ni Emi Kabaka, nk'uko dutuwe tubana. Umunsi wa none turi umudugudu wa Nyagafunzo, akagari ka Kagasa, umurenge wa Gahanga, akarere ka Kicukiro. Twazanywe n'inkuru y'akababaro, ni inkuru y'akababaro y'umusaza bita Mudaheranwa Jean Bosco w'imyaka 90 witabye Imana, ariko abaturage bakavuga ko ashobora kuba yitabye Imana yicwe n'umwuzukuru we, akaba ariwe ngo ushobora kuba wamuhitanye. Biracyakekwa n'abaturage. Uyu mwuzukuru we bamwita Nizeyimana Irene wari ufite imyaka 18. Musaza ku munsi w'ejo ngo yari yagurishije ahantu inyuma y'urugo akarima, bakagurisha 500,000, ariko uwo bakaguze aza kumuha 400,000. Birumvikana ko ubwo 100 yagombaga kuzarimuha bagiye gukora mutation. Ku munsi w'ejo rero amaze kugurisha, yaje kujya ahangaha amagaze, n'ubundi ni mu gipangu cye. Yaje kureba umupangayi umwe, aramubwira ati: "Se ha hantu ufite hava ni hehe?" Baramubwira ati: "Ejo nzagusanira." Areba ndetse n'umukwe we, baramubwira ati: "Wanzaniye umucanga." Umukwe we aragenda amuzanira umucanga. Ku masaha y'umugoroba nibwo uyu musaza Mudaheranwa Jean Bosco n'ubundi yaje kuza mu rugo rwe afite bya 400,000, aza kubihereza umudamu we bita Nyiraneza Agnes. Bari babyaranye abana 16, ariko hari hasigaye abana batandatu, kuko 10 ngo bahitanywe na Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Byumvikane ko hari hasigaye abana batandatu gusa. Yaraje rero muri ya mafaranga 400,000 n'ubundi arabimuha byose. Nyuma yaho aza kumubwira ati: "Se wampayemo amafaranga make nkajya kunywa agacupa?" Aza kumuhamo 10,000 wabikuye mu isogisi yari yayabitsemo. Mu kumuhamo 10,000, umusaza azamuka agiye guhemba wa muntu n'ubundi wamuzaniye umucanga, ngo aza gukuramo bya 10,000 yari afite mu ikofi, ata bitanu, bahita babimwiba kuko yari umusaza ushaje, asigarana ibindi bitanu, aza kwishyuramo wa wundi wamutwariye umucanga. Ariko aza kuva aho ngaho n'ubundi agaruka mu rugo. Ageze mu rugo ngo yaje kubwira umukecuru uti: "Se watumije akantu ko kunywa?" Cyane cyane ko biri kuvugwa ko uyu musaza ari nawe wari utunze umuryango, kuko umukecuru we ngo yabanaga n'ubumuga. Aza kumutuma akantu ko kunywa, yagatumye wa mwuzukuru we n'ubundi bita Irene. Irene ngo yaje kugenda agura inzoga ebyiri z'ibyuma. Mu kugura za nzoga ebyiri z'ibyuma arazizana, ariko azihagejeje umusaza amubwira ko atajya mu byuma. Umukecuru we ngo ntacyo yitayeho, n'ubundi yapfuye kwinywera. Mu kubinywa rero, umukecuru ngo kaje kumufata, ajya kuryama. Ariko mu kujya kuryama abwira Irene, wa mwuzukuru wabo w'imyaka 18, ati: "Se Irene, waryamye nanjye n'umusaza tukajya kuruhuka?" Umukecuru ngo yaje kujya kuruhuka, ariko Irene n'umusaza baza kuza bajya mu mirambizo y'igitanda, niho yabasize umukecuru ngo bari kunywera izo nzoga n'ubundi z'ibyuma. Umukecuru yaje gukanguka mu masaha y'isaa 9, yumva akaguru k'umusaza kamuriho, aramubwira ati: "Se kuri kumbangamira?" Ngo agakuraho. Mu gitondo yegutse, ngo aza gusanga uyu musaza yashizemo umwuka. Abajije Irene ati: "Se Irene, ko ari wowe nabasiganye n'umusaza, nkaba mbyutse nkasanga yitabye Imana?" Ati: "Njye ntabyo nzi, namusize aha saa 6 z'ijoro, ndasohoka njya kwinywera inzoga." Ariko Irene n'ubundi ngo yaje gutaha araryama, ntiyajya kureba. Rero ibiri kuvugwa aha ngaha n'abaturage, biri kuvugwa ko n'ubundi uyu Irene bishoboka ko biri gukekwa ko ari we waba wishe uno musaza, cyane cyane ko abantu bahageze mbere bari kuvuga ko urugi basanze rukinze, kandi Irene akaba yararaga no muri salo. Biri kwibazwa ati: "Se Irene, hari umuntu waba baguciyeho aragenda yica umusaza, aragaruka, aragenda, arongera aranakinga?" Nanone bikibazwa ati: "Se Irene, ko Irene impamvu ari gushyirwa mu majwi, ko umukecuru amafaranga ngo yari yayabitse munsi y'uburiri baryamagamo, baje gusangamo 120,000 gusa, byumvikane ko ayandi yose yari yamaze kujyanwa?" Ariko nanone bakavuga ko Irene ubwo yafatwaga bamusanganye amafaranga ngo agera mu 20,000, kandi nta kazi yagiraga mu minsi yashize, nta n'ahantu yari yarapagashe na hamwe bari bazi. Rero reka tuze kubaza abaturage ahangaha baze kutubwira uko byagenze. Ni basaza bawe babaye iki? Ngo mama ngo yanguwe, ngo ngwino wumve, ngo sogokuru arapfuye. Ese sogokuru wawe wuhe? Se ko nzi ko papa ni muzima, ubyara papa wawe yarapfuye, ngo sogokuru upfuye ni uwuhe? Ngo ni papa wawe. Ubwo ndamubaza, mbwira umuntu ubikubwiye. Urambwira ati: "Ni Byukusenge." Mpise muhamagara, nimbabarira umbwire ukuntu papa apfuye atarwaye. Arambwira ngo nanjye ngo Rene ngo niwe uje wirukanka, ngo arambwira ngo sogokuru ngo arapfuye. None we ntabwo urahagera? Ngo ntabwo ndahagera, ngo ariko ngiye kuhagera, ngo ningerayo ndaguhamagara ngo nkuhe amakuru meza. Ni ngaho usimbuka wihuta, uhita ubimbwira, umpa amakuru mazima, ntumbwire ko papa apfuye. Ariko ngo akaba yari afite gahunda yo kuza mu rugo iwanjye kunsura. N'amafaranga yagurishije kugira ngo aze mu rugo iwanjye. Yashaka kuza kugusura, yego. Noneho ubwo ngubwo nibwo mpamagaye mukuru wanjye, imfura yacu, ndamubwira amakuru yabaye kuri papa wayumvishije? Ngo huya, ngo nayo nzi. Umugabo we niwe uvuze ati: "Njye nayumvishije, barampamagaye bambwira ngo umuzehe yarapfuye, ngo yapfuye nijoro." Ariko yambwira yuko ngo nimba yapfuye nijoro, ngo nimba yapfuye mu gitondo, ngo nawe ntabwo abisobanukiwe. Sinabyitaho, ndavuga ni reka nze ntege, hanyuma nze nkurebe. Ati: "Nimubanguke mwirukanka." Ati: "Nsanze ari no kureba, ninjye umupfunyapfunye." Ati: "N'amaso ninjye uyahumuje." Nubwo rero ni ngombwa kugira ngo tumugeze kwa muganga barebe uwamwishe, nimba usanze yaragikanuye. Ubwo yamubonye, baramubona. Ubwo nibwo rero amamagaye, arambwira, ansobanura ukuntu ngo abisanze, ngo aramupfunye, none nimbanguke, ngo ari mu rugo wenyine, ngo Noheli yasaze. Mpita ni musaza wacu. Niwe wabaga ahangaha? Oya, wabaga ahangaha ngo ni Rene, umwana wa murumuna wanjye. Ubwo ngubwo ni umwuzukuru wabo. Ubwo nibwo rero muhamagaye, mbwira mukuru wanjye: "Njye ntabwo ndi bukurindire, njye gufata moto yihuse, njyewe ngiye kureba murumuna wanjye, kumva ari ku murambo wenyine, ngende mufashe." Nibwo ngeze ahangaha, nkihagera suhuza abari bari aha, suhuza na mama, ndamubaza ngo bimeze ute? Ngo nayo, ngo ariko ngo n'amarira menshi. Kubaza: "Se mama, cyagenze bite?" Noneho ntiyanambwira ko bagurishije, kugurisha ntabyo narinzi. Arambwira ngo ubu nyine ngo mutumye ngo munsigana, ngo ndi njyenyine, ngo uwamfashaga ngo arapfuye. Ni twebwe se? Ese dutumye apfa? Twe ntabwo tumushaka se data? Nahubwo ikimbabaje ni uko agiye kuva yaza nabonanye nawe, kandi ariyo gahunda zari ziri mu nzira zo kugira ngo mbonane nawe. Arangije yongorera gacuka, arambwira ati: "Gira hino." Amupfukama imbere, kuko nzi amabanga yabo. Mama n'uyu mukobwa ni murumuna wacu, ni nabo bariye amasambu yose barayarangije uko ari babiri. Nanjye mpita mbatega amatwi. Ni nta kintu mwigeze mubona? Reka reka, guturutsa kuri Alpha Palace, uko ari babiri nibo bariye imiryango yacu. Ndangije mutega amatwi, aramubwira ngo: "Reba inyuma y'aho papa wawe aryamye, ufate isogisi rihari nabitsemo amafaranga uyakureho." Nanjye kugira ngo mbereke ko mbyumvishije, mpita mubwira nti: "Gacu, ugenda ufate ayo mafaranga ari inyuma ye." Ngo ya, ngo bambujije ngo simwegere. Kandi umbwira yuko ariwe wamuhumbije amaso, wamuhumbije amaso n'ubundi wamwegereye. "Genda ufate ayo mafaranga nk'uko mama wawe abikubwiye ko ayo mafaranga ariho ari." Koko yagiye ajya mu nzu, agumayo, ntabwo ugiye gusohoka. None arambwira ngo: "Ariko ngo ugenda ashonje, ngo ndashaka umuneke." Ubwo ni umumama? Uwo mumama, uwo murumuna wanjye. Ndamubwira ngo: "Ngwino tujyane, nimba ukeneye n'iseri ndarikugurira, nimba ushoje kuko uranonze." Nibwo polisi ihise iteramo, simenya ahantu ahise acikira. Na mukuru wanjye baraje, n'umugabo wanjye, n'umugabo wundi wa mukuru wanjye. Abonye ahita atujijisha, atongera yinjira mu nzu. Umwana we yagiye yiruka, ahura n'imodoka ngo igiye kumuha lifuti, lifuti arayanga. Umwana aravuga ngo: "Ndagenda n'amaguru." Ubwo yari agiye he? Ntabwo mbizi, ariko mukuru wanjye nawe niwe uri kubisobanura aho bahuriye aza n'umwana. Bigaragare yuko kuba uyu mukecuru, umusaza watubyaye ari we data, yaraje ntibanamwakirane urukundo, bakamwakira no kuvuga ngo banahane gatanya. Amakuru yose ndayafite. Afunguwe? Afunguwe yasabye gatanya muri leta. Uwakaga gatanya ni? Mama yasabaga abayobozi bamuhe gatanya kuri papa, umwe afata inzu ye n'undi afata indi. Papa we yari afite imyaka ingahe? Ubwo namenya imyaka ya papa, mama ko ariwe wayimenya ra? Ubwo nayibwirwa n'iki? Njyewe rero ntabwo nkunda. Ugereranije. Burasa ngereranyije, bitewe n'uko yabaye n'ubuzima bubi, ndumva yaba ari nko mu 100, sinzi. Hagati ya 90 na 95 gutyo? Gutyo niko nabigereranya. Yego, naho umumama? Mama ntabwo tubyitaye. Imyaka y'ababyeyi. Ntabwo none twabwirwa n'iki? Ntabwo batubwiye, twayimenya gute? Ntayo tuzi. None nembe ntabyo batubwiye, twabibwirwa n'iki? Yaba Ngo ntabwo byakumvikana ko ari nk'aho wowe hari ibibazo mwari mufitanye, ukaba ariyo mpamvu abantu bashobora kuvuga bati uri kubyirengagiza ubizi? Ibibazo byo ntabwo byabura. Ngewe mu nda ya data na mama ndi umwana wa karindwi. Ariko intambara ibaye, data ntabwo yari ahari, nta n'undi muryango n'umwe wari uhari. Bisa nkaho ari njye wamusigayeho. Nawe ari umukecuru, yararwaye n'ubundi bumuga bwe arabusanga buhoranye kuva kera. Namwitayeho bihagije, nta kintu yigeze abura. Ngera ubwo nshaka no mu gushaka kwanjye, ntabwo nigeze mwirengagiza, nta na kimwe namukoreye, yewe kugeza n'ano magingo. Ariko bitewe n'uko yagurishije imitungo papa yamusiganye, yagurishije kuri Alpha Palace, agurisha imitungo yose tumajije gushaka. Aho se yavuye mu mitungo ya data, ararya ararangiza, n'umwana umwe w'umukobwa ari we uri no ku gatabo ko ari we Byukusenge tuva indimu. Ibyo turamwihorera, turamunamureka, turavuga ati dufite ingo zacu. Twaza tukamubwira: "Ese mama, kuki uri kutujya kuko papa adahari?" Ngo: "Ndi mu by'umugabo wanjye," ngo no mu isambu ya data, namwe mujye kurya abagabo banyu. Tukanga gutera amahane, nawe agahora aducyurira ko ibi byose arimo atari ibya data, ahubwo ari ibya se, na data naza agomba kumwirukana. Urakubeshyera mubyeyi. Na papa wanyu naza nzaza. Naza mfite kumwirukana. Ndi mu mutungo wa data na mama, ntabwo ndi mu mutungo wa so. Tukamubaza: mwasezeranye ivangamutungo cyangwa n'ivanguramutungo? Bigaragare navuze n'amagambo menshi, nubwo uyu musaza bamwishe, ariko n'umugore yashatse abifitemo uruhare. Ni mama yarambyaye, nta n'andi magambo mfite yo kurenzaho. Uri gukeka ko ari aba bana mu nzu bamwishe? Njyewe ndi gukeka uyu mwana yari umwuzukuru we, bari babanyamurezi kuva akiri uruhinja. Papa yaje n'ubundi basanganywe bari kumwe, kandi ngo bari bafitanye ngo amakimbirane, ngo iyi y'ibiryo, umwe yagaburiraga undi, undi ngo akarakara, ngo ntiyashakaga yuko ngo renajya, ngo Rene Utashakaga ko ngo umwuzukuru ajya. Papa ngo ntiyashakaga yuko ngo renajya, ngo mama akabimuha ngo ku ngufu. Bigaragara yuko rero uwo Rene na mama baraziranye, kuko ni umwuzukuru we. Icyishe papa barakiziranyeho ko ari babiri. Ahubwo baduha amakuru asesuye, batubwire ikintu giciro umusaza ayo mafaranga 400,000 baraye bamuhaye mu ijoro, n'inzoga ya nyuma ngo yaje bayimusangishije mu buriri, kandi yayisangiye n'umugore we. Ni gute bamwishaga ari kumwe n'umugore we? Koko hari umuntu upfa adasamba? Sinanasaba ngo nkubite n'akaboko, nkubite n'akaguru, nigere wumve ko wenda iwawe. Ikintu wowe wisabira? Ikintu ngewe nsaba ubutabera. Ubundi no leta yashyizeho ngo uwakoze wishe umuntu ngo bamufunge, ariko ngiye mu bitekerezo byawe nuko mbitekereza, ntabwo nshaka ngo afungwe, ahubwo nawe ahanishwe igihano nk'icyo yakoreye undi. Nawe yicwe. Nawe yicwe. Nembe batabishoboye bamwituye, natwe tumwica kurikira mama, mumugenere ibimukwiriye. Mwamujyana muri 19, nawe atatanga ibimenyetso gahunda, mumujyane. Hapfiramo abakecuru benshi cyane muri gereza bafite amanyanga nk'ayo. Ntabwo namubabarira ngo yarambyaye, atababariye data nawe wambyaye. Ako kantu nibyo ariko. Ako kantu igira hano hino tuganire. Uragira ati ngo ako kantu. Naba ndi umukecuru, nibamara kumwica atumva uko bimeze, umukecuru wenda tuvuge wenda arasinzira, n'abo bana nabo hatagira n'uwumva, n'uwo mukecuru wenda arasinzira, noneho n'abo bana ntibumve kandi bari mu nzu. Nanjye ubu ndumva ni ni ukubera iki bararanye ntihagire umuntu umenya? Mama, nk'abaturanyi b'ahangaha turagira ngo muze kutubwira ese. Abaturanyi b'ahangaha ari nk'abantu bo mu rugo bamwishe nyine, bazimiranganye bamadini babyuka, kuko baba batabatabaje. Mwese ubwo baba batabatabaje bakagira. Mwebwe se muhagera mwasanze byibuze Njyewe hari ndi kugera hano mu hari- Rwanda. Nibwo ukihagera wowe? Yego, reka mbaze abaturanyi b'ahangaha, kanganire n'umuntu bamwe. Muzehe twaganiye ejo bamuhereza ayo mafaranga, ngewe nari nkibereye hariya, 400,000. Turasinya, tumaze gusinya turataha n'umugore w'iwanjye. Nawe uri mu basi? Yarimo anganiza uburyo ki tuzamutera n'iki byose, anganiza utuntu twiza. We yakubwiraga ngo bategeka ngo Yambwiraga ko agiye kuzajya gusura umwana wiwe uri i Gasogi, ambwira n'uburyo azatembera mu bana be bose. Ariko bintangaje uburyo none aha ngaha ngeze hano kumva ngo bamwishe, bakaba ayo mafaranga nimba ariyo bamujije. Iyo batwara amafaranga umuntu bakamureka, iyo batwara amafaranga bakamureka. Abantu bakomera ikirasi. Birumvikana umuntu wamwishe bamuzane, nawe batubwire ikintu cyamwishe. Nibamara kutubwira ikintu cyamwishe, mu butabera mukore ubuvugizi, uwo muntu nawe bahite bamwica. Nabo bagomba kumwica akamukurikira. Kuko nimba mushinga iperereza, mutware ku muntu wishyura wa musaza, nta kintu yakoze. Iyo batwara amafaranga bakamureka. Bakamureka akazahiga nde? Agahinda mfite. Nta muntu warenze hariya mu muryango. Ni ukuvuga ngo muzehe bamwiciye kubera ko babonye yafashe ayo mafaranga ejo bamenye yamuhaye. Twanabitekerejeho turavuga ngo reka amuhe makeya andi azayajya yamuha, aravuga ati nimuyame mfite uburyo ndi bubigenze. Birangije baje kumwica buriya bakurikiye buriya amafaranga 400,000. Icyo nta muntu wamwishe wavuye kure, mukora iperereza neza, nta muntu wamwishe wavuye mu kandi karere, kuko uwo musaza yarasanzwe atembera ahangaha, yirirwaga ahangaha. Nimba banamwiciye amafaranga yo bavuga ayo mafaranga umuntu akayabaho kugira ngo bamwice, bene akajya kugurisha n'ibyo atunze. Aka kanya muri gukeka karindembo? Njye nta muntu ndi gukeka, ku makuru mfite yabanaga n'umwuzukuru hano mu nzu, ariko n'abaturanyi n'umuhungu we yari ari hafi hano, n'abaturanyi babaga hafi hano muri ano mazu yiwe, nk'abo bantu nabo babaga muri aya mazu yiwe, nabo mubashake mu makuru bavuga umuntu wishe muzehe, bavuga umuntu wamwishe, kuko ntabwo umuntu azajya asiga umuntu muzima ngo uze usange umuntu bamwishe. Mubiceceke, nimumara kubiceceka ejo bicunde, ejo mubiceceke, nibamara kwica abantu bose bakabura mu gihugu muzayobora iki? Kumva aka kanya umuntu waba wamwishe ubutabera ari iki kintu bwabakorera? Umuntu wamwishe bamugarure bamwicira hano muri karitsiye kugira ngo abantu banonye gafunzo bazacike kwicana. Barananigana, wagenda nijoro ufite telefoni inahangaha, umuntu ukurusha imbaraga arakwica inahangaha. Genda kubwiza ukuri, iyi ni imihoro umvise ngeze ahangaha, izi ni imbugita. Iyi ni imihoro umvise ndi gukingura mu rugo iwanjye, ntabwo n'iki kuguha amakuru neza se. Yego, bagufashe byagenze gute? Banangiriye mu rugo abantu 5 baranema, none ubwo none baramuzehe baramwishe, urumva ibyo bintu byoroheje se? Muri izi karitsiye zanyu ni ibintu bisanzwe kwica umuntu? Ibisambo, ibyo bisambo mubishakishe nk'inzego zishinzwe umutekano, kuko ntabwo umuntu azanga gukora ngo ategereze ibyo umuntu yakoreye. Umvise ugenda ujya gupagasa wirirwe ku mazu y'abandi wanamye mu bikwa, numara uko umuntu agutera icyuma kubera ko wowe uvuye gukora we yiriwe yiryamiye. Aya umuntu wishe muzehe nimba mwamufashe mumuzane natwe tumwice. Oya oya ntakomerera hehe, ubwo si ibyo yambwiye nabibonye, ibyo yarambwiye, ibyo twaganiye ejo kuva avuye muri gereza nabibonye. Biragaragara ariko ko muzehe ashobora kuba yari inshuti yawe y'akazi. Oya muzehe ni databukwe umvise, niyo bareka kumwica se bakamuma bamwijyanira igisenyi ku isambu yanjye, baranyitura umusaza barangiza bakanetaho. Uwo muntu mumuzane igihe mubone, nawe mumwice cyangwa mumuzane tumwicire hano. Umusaza ugana kuriya w'imvi utakurwanyije, umusaza utagukubita urushyi, ni gute bamusanga mu nzu bakamuniga? Kuva iki ayo mafaranga ataraboneka ni ukubera iki? N'iki bari baramunize se? 400,000 bigura umuntu, 400,000 bigura umuntu. Arambwira ati mwana wa aza nyine yazaga ahita yinjira nta kutubwira ngo arakomanga, ni ukukubwira ngo mwana wa yinjiye. Ubwo amaze kwinjira mu nzu arambwira ati ha hantu wambwiye hafite ikibazo ni hehe? Ndahamwereka. Ahita afata umukwe we utumva umucanga, bavugana ku by'umucanga, amutundira umucanga. Yego, we wabaga mu nzu zabo. Yego. Ubwo noneho muzehe arambwira ati: "Rero mwana wanjye, ejo ntuzagira ahantu ujya, hano hantu nzahagukorera." Byemeranwa. Nyuma nagarutse ndababwira ati: "Ko umuriro washize mukaba mutagura umuriro rimwe mugezweho?" Ahereza umwuzukuru we senyisa, arazinzanira, ariko zisiga ku meza kuko twari turi ku muntu watwambuye kandi ari njye perezida. Nza kubyibagirwa iby'aya mafaranga yo kugura umuriro. Tumaze kubona ingwate uwo muntu yari aduhaye, nibwo natekereje iby'umuriro. Nza kuwugura. Maze kuwugura hari nka saa 2:30, hafi saa 3. Umusaza yabonye umuriro uje, yahise aza arakingura, arambwira ati: "Mwana wawe urakoze," atari kwicara mu bwenge. Ndamubwira ati: "Ndacyari mu bintu by'itsinda, ntabwo byashoboka." Arambwira ati: "Hute, tuzaganire." Mu gitondo ndabyuka kuko nari nararanye icyizere yuko wa muntu ari buze baza kugusana gukora aho ngaho. Ndabyuka, ngeze hano mbona umuriro, nsubira inyuma. Yego, icyo gihe ubwo hari nka sangahe? Ngiye mbyuka saa 1. Saa 1 za mu gitondo, yego. Nsubira inyuma, nsubiye inyuma njya mu nzu. Ngiye mu nzu, mu gusohoka undi nawe dukusanye, nsanga yicaye hanze. Turaganira, mpita njya ku muhanda. Mu kugaruka byari bimaze kuba saa 1:30. Za mu Abanyeshuri bakunda, abanyeshuri baba bari kujya ku ishuri. Nibwo nagarutse kandi nari nsize urugi ruriho, bahita bambwira ngo muzehe harapfuye. Yari njyewe wa mbere, undi mudamu wa hano imbere, twari abantu batatu. Batatu mwari muba ahangaha n'ubundi mu gipangu? Oya, umwe aba hariya hirya, ahubwo babiri twari ababa hano mu gipangu. Tuba turagiye, tugeze mu nzu ndavuga ati: "Muzehe ntabwo yapfa." Nijoro rero ari kumbwira ngo tuganire. Mbona yari ameze kwa kundi akaguru kaba karambuye gutya, akandi gahiniyemo, ameze gutya. Ubwo se muzehe yapfuye? Nashatse no kurambura akaguru ngira ngo ndebe ko koko yapfuye. Ndavuga ati: "Reka mbyihorere." Ubwo uwo muhungu we arakomeza aratubwira ati ngo yapfuye. Turamubwira: "Serene, wowe ko nagusize hano?" Yabanje kwanjama wa muhungu watunze uno mucanga ngo niwe waba wamwishe, ngo Ari bashyambiranye. Rene, ari Rene umwana, yego. Ngo Tewa niwe waba wamwishe, ngo kuko batonganye, ngo bapfa amafaranga 500 ngo yaba yatwaye. Umugabo nawe twamuzanye. Tukimara kumuzana, undi aravuga ati: "Njyewe yampaye 500 akemera hano ku kabari." Turumvikana, umusaza arataha, nanjye ndakomeza. Ndavuga ati: "Rene, wibeshya, njyewe nakwisangiye hano saa 2:30 uri kurya na bagenzi bawe n'abandi bahungu benshi." Kandi izo saha uri kuvuga ati wowe bahuriye, yari yatashye kare. Ahubwo we mbwira ko wowe urara muri saro, umusaza akarara mu cyumba, kandi igikurikiyeho ukaba nyuma bagutumye ibyuma bibiri, akaza mugasangira, ugataha saa 5, ugakomeza ukajya mu muhanda. Hano haba hakinze nyine, we bafite ukuntu bacomekamo intebe bagakinga. Noneho umugore wundi nawe wari udukurikiye aje kureba, aratubwira, kuko urabona ko akumva gutya n'abandi bari mu kandi k'inyuma yaho. Arambwira ati: "Saa 4 z'ijoro mukecuru bashyamiranye, ariko bapfa amafaranga, ngo we kwa kundi muzehe bamugereraga." Muzehe bamugereraga bakamuha udufaranga, we ntabwo ajya akora ku mafaranga, bakamuha udufaranga nyine agashyira nawe mu gakofi kiwe. Bari bamuhaye 10,000. 10,000 mu 400,000 bari bamuhaye. Nibyo yari afite mu ikofi ye. Noneho uwo w'umucanga yagiye kwishyura, uwo w'umucanga kwa kundi yicara agakofi karatakara, bya 5 bahita babitwara, hasigara bya 4 yari yakozeho nyine. Yari yaguzemo inzoga, asigaranamo 4. Noneho ndamubwira ati: "Serene." Uwo icyo gihe byabaye gutyo, nuzi uwo w'umuca nuzi aravuga ngo amafaranga yabonetse he? Niba yabonetse saa 4 bakaba yari muzima, nabwo yari muzima aganira na mukecuru. Arambwira ati: "Hoya, ngiye mu gihe ngo muzehe namwumvise apfa." Nkomeza mushimuza: "Wamwumvise asamba?" Ngo namwumvise ngewe, ngo ariko ngo yabwiraga ngo mukecuru yamubwiraga ngo: "Igirayo winyice, igirayo winyice." Aha. Niba wabyumvise saa 8 ko muzehe yari akiri muzima bamusubiza, ninde wamurenzeho nyuma y'izo saa 8? Kandi Wamwumvise saa 8 ninde? Uwo mwuzukuru we rero. Nyuma y'izo saa 8 ko waje ukajya mu nzu, ninde muntu wahise winjira mu nzu kandi wavugaga ngo? Umukecuru yavugaga ngo niyigireho ntabwo ninde nyuma winjiye mu nzu nyuma ya Icyo saa gihe 8 Rene kandi we wahageze. yumvise mukecuru ari kubwira muzehe ngo Niyigire hirya yimubwira. Saa 8. Niyigire hirya yimubwira, ndavuga ati ko hari saa 8 uhageze, kandi saa 8 ni nkaho buba ninde wakurenzaho nyuma ya saa 8 niba wasanze ari kumubwira ngo kandi niyigire uryama muri salo. Niyigire hirya, ninde wakurenzaho noneho hakaza kwica muzehe? Nibwo umwana w'umuhungu yakomeje, nkajya mbona mu maso ari kugira ubwoba. Nkabona ari kugira ubwoba, ndababwira ati se ubu ni umuntu watambutse aramuniga? Nibwo bahise batekereza mu byo kureba nyine koko bamunize. Noneho turavuga ati wasanga kubera kumva ari gato yasambye kubera ikintu afite hano, wenda akajya Cyanganaga kubita. gute icyo gisebe? Hari ahantu gutya habyimbye, ariko afite agasebe gatonya. Turavuga ati wasanga yasambye kuko ari ahantu hatoya, akajya akubita ku nzu. Nyuma nibwo nababwira ati ntabwo umuntu yakubita ku nzu ngo arinde apfa. Nibwo umukobwa we yaje ahita areba, arebye asanga, ariko mbere umuhungu we yaje ahita aducaho, twari dusohotse duhagaze hano, ahita aducaho aragenda aramwambika. Amaze kumwambika, kuko iyo ugiye kwambika ufunga gutya ishati wari kubona n'ibyo bikomere, kuki ibikomere watabibonye ahubwo ibikomere bakabibona nyuma? Turamubwira ati ese byagenze bite, ntabwo wigeze ureba? Umukobwa niwe winjiye ahita abibona. Abibonye duhita dutangira gukeka rero uwaba wamwishe nyuma y'izo saa 8. Yatwibwiriye ngo muzehe yamusunikaga, none ko yamusunitse kandi uwo yahageze saa 8, ninde wamwishe? Twahise dukora hari undi winjiye abantu bose tukajya dukeka ati ni ibintu wamwishe, kuko nta wundi muntu winjiye mu nzu twanzura ko ari we. Nabo bahageze ko twababwiraga ati uyu muntu yatubwira ati nyuma ya saa 8, nyuma ya saa 8, ati yatubwira yamubwiraga ngo yisunike, ariko ngo kuko we ijambo yavuze bwa mbere ntabwo yongeye kurisubiramo kugira ngo tubyumve neza. We yavuze ko yatakaga, muzehe yatakaga. Wabivugaga ninde? Uwo mwuzukuru. Atubwira we ngo yamwumvise ko yapfaga. Yabanje aratubwira twebwe ngo yatakaga, twamubwiye se umuntu yapfa ntasambe kubyumva ngo ariko njye nabyumvise. Aravuga ati njye yatakaga numva yigorora nkagira ngo ni bya bindi bya Icyo mukecuru. gihe ataka se akababwira ko ari umukecuru wari uri kumuniga? Ahubwo nyuma mu byo gutaka noneho ntabwo yongeye kubyemera. Yahise atubwira ngo yumvaga gusa ngo umukecuru ngo amubwira ngo wimbyiga wimbyiga, ariko ibyo gutaka yahise abikura. Ubwo rero twakomeje tubiganiriza abantu ko twabyumvise n'isaha yagiye atubwira. Abayobozi baje tubaganiriza gutyo uko twabibonye, ubwo guhita bamufata nyine bamushyiramo igihugu. Uragira uti njyewe ndi mu bantu bageze ahangaha mu gitondo cya kare, ariko ukavuga ati narinje kureba muzehe kuko ari na gahunda twari twararanye. Ese ikibazo cyanjye cya nyuma nza kukwibariza, ese ugera ahangaha mu rugo kwa muzehe nyakwigendera witabye Imana wamaze kwigendera, wasanze urugi rukinze cyangwa se wasanze hakinguye? Ese ugera mu nzu wasanze byibuze ubona ko ari ahantu hashobora kuba harwaniwe, hakaba habereye intambara? Wasanze ari ahantu hameze ute nk'umuntu winjiyemo bwa mbere? Muzehe yajyaga abyuka saa 12. Dore n'umusaza agiye mu cyimbo cyane. Kandi njye mbyuka saa 1. Batatu barinjiye. Saa 1. Bw'umuntu. Ariko muzehe we umwana wanyu ngo natse amafaranga. Noneho njye nawe dufitanye gahunda. Baramumwiza nari ihetse yari yatsanye umwana abandi amafaranga. Subira inyuma. Uruhinja Subira nari inyuma. iteye ngo Nyuma ngiye nibwo umuhungu we yahise aza kutubwira ngo muzehe mu kwinjira mu nta kintu na kimwe cyari gisandaguje. Ninuza n'uburingiti yariyo, uburingiti nibwo atari yiyoroshe, uburingiti nibwo atari yiyoroshe, uburingiti bwari bwiyoroshe. Wa mukecuru we yari yambaye ikabutura yonyine, aniseguye akaboko ahinnye, ariko ubona nta kindi kintu kandi hepfo hari akavarisi k'amari bari kukarwanira n'akagagakono ntako bakomye, ni kugafungana. Muri saro hahari nta kintu bahanyanyaye, bigaragara ko uwamwishe ari umuntu wari umuzi neza. Kugira ngo mukomeze kwihangana kandi mukomere. Nsigaye bicaranye, size bicaranye, ndakibuka ndishimye. Tumaze kurya, tuba tumaze kugera gute, tumaze kwinywera, ndakibuka ko sijya singiye. Noneho nkumva yangeretseho kuri uku kuguru, nkumva yangeretseho uku. Noneho ndavuga nti ntariko wakugiye iyo muzehe, ntiwakugiye ukunyitondekera. Ubwo noneho aherako ndavuga nti nkurura akaguru nkigeza hirya. Noneho ndamubuza nkanguka yuko ari umuntu yambaye. Noneho bugeze mu gitondo, igihe abantu batatu, noneho ndavuga nti ariko se muzehe, wabyutse ukajya gukinga, wabyutse ukajya gufungura, ubona butakeye. Naho ndabwira Ibibazo Wasanze yapfuye. Ati ni Imana bwira noheli bose agiye kumubwira, niwe araza ubwaje, nibwo afashe noneho bariya bategetswe bati wowe sohoka. Niwe wabonye aho ataha. Aterura. Yabonye aho ataha we. Ukumva ari iki kintu cyaba kikishe umusaza? Niyo yigumira. Yageze ko bamunyuze uwacu yafashe, noneho ahari bari. Niyo yigumira. Nta kintu wigeze wumva nk'umuntu mwari muri ku buriri? Nta kintu nigeze numva. Wewe nimuceceke bafata mu Ese icyo gihe uragira uti ngiye numvise yashyizeho akaguru, wumva ko akaguru kambangamiye. Icyo gihe agushyiraho akaguru yari akiri hahandi mu mirambizo hepfo cyangwa yari aryamye neza? Yararyamye neza, kuko bamaze kumuniga hari baraterura bigeza ku buriri, kuko bari bagata atari. Hari bamwe bari kugenda bagushyira mu majwi bavuga ngo ushobora kuba ubiziranyeho n'umwuzukuru wawe. Ariko sinaba mbizanyeho ko ari we yari mukuru yanjye, ari we wagaburiraga, ari we wagiraga gute, ari we wampahiraga. Ubwo najya kwipfakaza kugira ngo bigende, najya kwipfakaza sinagira ayo mafaranga yari kuyarya, kuko nkubwira ko ari njye wari uyabitse, nayabikaga, yari kuyarya wenyine iyo kugira ngo nipfakaze. Yego, ibiri kuvugwa se ko yaba ari uwo mwuzukuru wawe ushobora kuba yamuha? Wenda nanjye none se ayo mafaranga wumva bamufatanye ko nahaguruka ari abantu babiri. Bamusanganye amafaranga? Ubwo bamusanganye amafaranga ku muhanda haruguru. Angahe? Ngo yaba ari cumi na bingahe. Ayo Yagiraga akazi? Ntabwo. Nta mafaranga se ejo mwari mwigeze mumuha? Ntayo twamuhaye urenze iyo nzoga bari bagiye. Amafaranga twamuhaye rwose. Yego. Utuma umukobwa wawe isahani ryari riri ku buriri, cyane cyane ko biri kuvugwa ko wabwiye umwana wawe ngo ugende urebe isogisi ku buriri. Isogisi. Yego. Noneho bambwiye bati manuka ujye hasi ko nkururuka, ndakururuka gutya, noneho mfata matora gutya. Noneho mfashe matora mbonamo aka kantuza uwo nari naraye nyamamaza. Aka gasogisi niko wari wayabitse? Niko nari nayabitse. Noneho ndamubwira nti ibyo ari byo byose ni ujye kubirebe nibyo ati ni urebe hino yaho siko yaryamaga, niho yashyize amafaranga, ntabwo agasogisi mano. Rero nibyo bavuga ngo ubona afashe amafaranga, nta kundi kuntu nabibona. Nawe uri gukeka se ko ari uwo mwuzukuru wawe wamwishe? Nanjye ndabizi, waje akamucaho aryamye mu muryango. Yaryamaga muri salo? Yari yaryamaga muri salo, natwe tukaryama hirya mu cyumba. Rero nsiga bicaranye. Baganira gusa navuga ngo iki, navuga ngo ninde wundi, navuga ngo naba yanamwishe, niba yanamwishe wenda afite n'undi bagize babaye bari kumwe. Nk'ubwo ngubwo yamaze ngo kugenda, amaze kuva aho ngaho bamuhaye iyo nzoga ngo genda, arongera arazamuka ajya kunywera. Ese navuga ngo Uyu munsi wa none ukumva ko aramutse bimuhamye koko ko ari umwuzukuru wawe wamwishe, wumva yakorerwa iki cyangwa se n'iki wasaba inzego z'ubutabera? Icyo nasaba kugira ngo nawe bamwishe. Umwuzukuru wawe nawe yishwe? Nawe yishwe. None se uwo nguwo wamupfakaje azi ko uwo ari we yari maguru yanjye, ari we wampahiraga, ari we wari untunze, ubwo urumva hari urukundo yaramfitiye? Mama, reka ngushimire kandi nkubwire ngo ihangane kandi ukomere uko Nagira bigenda mu isi. Ntabona nabigenza.